Nese nta kuntu mushobora gukora. Unaupata. Unaupata papa. Unaupata Nese papa. nta kuntu mushobora kuba. Niyo mwijima number one. Izo ga ntabwo zishobora kuba zanduye. Oya, izi ga uvuga ngo tukimara kuzikoresha duhita dukuramo tukajugunya, tukambara. Kwiroti, kwiroti. Kwiroti. Iroti rero dore do unaipata, unaipata. Hari bakunda n'inkora. Unaipata. Unaipata. Ifi. Ifi ni uko, inkoko Inkoko. ni uko. Udusendaboboyi. Udusendaboboyi, inyama y'inka, Ntabwo inyama mwongeza se, y'ihene, ntabwo mwongeza. inyama y'intama. Ntabwo mwongeza. Icyo tutagira ni inyama z'ingurube, kubera ko Abasilamu nabo ni abakiriya bacu. Yego. Bivuze ngo nta nyama z'ingurube zihaba? Oya. Aho ushatse ko wabimushakira. Auzu billahi mina shaitani rajim. Ngira ngo urabizi ko ndi Umusilamu. Yego. Ntabwo nacuruza rero inyama z'ingurube. Kare. Bivuze ngo ikaze hehe? 83 09 30 3, hanyuma ukaza kwa Theo hano igikoni. Ni ukuvuga ngo buri muntu wese, buri wese Dore nka uri kuri location. Gikondo. Dore nka location kwanza. Eh? Dore nka location. Uvuga ngo buretse gatoya nkubwire. Muntu wese uzi kuri Igikondo, waba Igikondo Majerwa, waba Igikondo Sodoma, Mereze ya waba kabiri. Igikondo Mereze ya kabiri, Iya waba mbere. Igikondo Mereze ya mbere, waba Igikondo aho ariho hose uri, bajyana noneho station. waba uri no mu Rwanda aho ariho hose uri, wowe ngwino tugupatiye icyo bita inyama, tuguhe inyama nziza kandi inyama nshyashya, apana. Urugwiro, urugwiro. Karibu bakiriya beza, karibu, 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 karibu bakiriya, karibu, karibu. Meze bite se? Ni amakuru se? Karibu bakiriya, karibu. Hano hari inyama nziza, hari imishishito, hari ibintu byose. Inyama nziza se? Eh. Ndahira. Eh, hano hari inyama Ufite nziza n'iroti? rwose. Eh, iroti nazo zirahari. Ni karibu mukiriya. Ah, Eh, eh, karibu. Eh, karibu. Wewe nkubita akaroti aho. Wamba urabizi neza ko inyama zacu kugira ngo zibe ziri kwira tuba twazishyize mu mafirigo. Ni ukuzivana mu Wewe mafirigo ni système tuzishyira ya ku leta. minzani, yego. Nyine bisanzwe kugira baguhe inyama imeze neza cyane. Yego. Yego. Kuvuga ngo rero ahangaha tuba dufite inyama z'ubwoko bwose, ariko uba uri no mu rugo ushaka inyama, ubahamagara. Delivery. Yego. Iyihe nimero se? Turadeliveringa. Iyihe nimero? 078 309 30 3. 3. Hanyuma ngo buretse icyiza cya hano rero nuko mushobora gutanga inyama ziri delivery. Cyane rwose. Kimironko. Yego. Mujyayo. I Remera, Kacyiru, Nyamirambo, Kimisagara, ahantu hose mu mujyi. Mujye muvi. Yewe, waba uri hirya y'umujyi, tukuzanira. Mujya muvize. Bafungura turebe. N'amafaranga. Bafungura turebe. Uvuga ngo ibintu byose twe turabicuruza. Izi ni. Wabonye inyama zimeze neza, zimeze neza, inyama nziza. Inkoko rero. Inkoko. Wow, ibintu byose Zamura turebe. utasanga ahandi, Izi ni hano inkoko. urabihasanga. Izi si inkoko. Zino ni inyama z'ubwoko bwose, harimo n'inyama n'inkoko. Ni inkoko. Ubwo bivuze Noneho izi se rero udashaka, hari ukuntu umuntu aba ashaka gukora iziseye agasesi. nazo ziba zihari. Noneho amafi dore ngaya. Cyangwa we ibyo bintu birakora. Cyane. Izi ni intama. Aya ni Ibintu amafi birakora. cyane rwose. Bivuze ngo ikaze hehe? Ikaze, urumva? Ikaze hano Mu Rugwiro. Mu Rugwiro, aho Boucher. bita muri boucherie yacu nziza, urumva, kwa Theo. Ibintu bitatu mufite by'agaciro ni ibi. Ibintu bitatu dufite by'agaciro: dufite inyama z'inka, Iki ni iz'ihene, icya mbere. iz'inkoko, amafi, buri kintu cyose. Uvuze bitanu se. Oya, nyine ndi kukubwira. Dufite inyama z'inkoko, iz'inka, iz'ihene n'amafi. N'amafi. Yego. Inyama yose ni hano mu Rugwiro. Inyama yose hano mu Rugwiro urayihasanga kwa Theo. Uvuga nimero. Nimero ni 0783, hanyuma 09 30 3. Kumuhamagara kugira Ukaduhamagara tukakudevura, aryo babivuga gute? Devari. Tukagukorera delivery, niba ari delivery, ku buryo tukugezaho inyama zose aho waba uriho hose. No hanze y'umujyi se? Yampaye nka data, iyo waba uri Igikongoro. Inyama ziraza. No mu mahanga yewe, inyama zikugeraho. Barapakinga. Kandi twebwe, kubera ko hano nyine twebwe tuba dufite inyama ziporonosoye, nziza nyine, zimeze neza, hahandi ushaka iroti iyo ari yo yose ukayihasanga. Hari ukuntu bajya bavuga ngo uronka inyama ngo ziba ziseye. Inyama Nazo ziba murazigira? ziseye nazo ziba zihari, turazifite. Icyuma kirara kirazikora. Yego. Kibona. Yego. Ibiciro ubwo muravuga? Ibiciro ni nk'ubuntu. Noneho cyane cyane ubu ngubu turi mu minsi mikuru, mu minsi ya Noheli n'Ubunani. Sha, ku izina ry'Imana, ahubwo watinze kuduhamagara. 83 09 30 3. Yego. Hamagara iyo nimero. Hamagara iyo nimero wowe, ubundi ibindi bituretse. Ikaze muri kwa Teo. Ndi kubona ngo ivanye ni 600 500. Ikindi Umutima ni urahansanga, 500. urahansanga ndaguha inyama nziza. Bivuze ngo kuri Noheli umukiro uzajya uza Hari amahano. umutima, hari umwijima, hari impyiko, hari amapumbu, buri kintu Urwagashya. cyose. Urwagashya. Urwagashya, buri nyama yose. Dusa n'amaboye, dusa n'amaboye. Buri nyama yose wakwifuza. Icyo bita nimba Kandi uguze cyiza. inkoko, bro, uretse gato, nimba uguze inkoko hano mu Rugwiro Boucherie, aka kantu bita agasenda amaboye. Agasenda amaboye. Nimba uri umugabo cyangwa uri umugore, wowe mugore gatekera icyo bita agasenda Urabizi? amaboye gasete. Abakire hari ukuntu yifuza agasenda amaboye akabaga inkoko yose. Twebwe aha ngaha utiriwe ubaga inkoko yose, ngwino utubwire ati mumpe ikiro cy'agasenda buboyi. Muragitanga. Ibiro 2 by'agasenda buboyi. 3. 3. 2. 5, 10. Urumva hari ikindi, umwihariko wacu hano kwa Teo Ni iki? ni isuku. Iyi bayita Urugwiro. Yego. Isuku Ubona ko yose hano turaboneka hano. Ngwino hano. Eh? Ngwino hano. Si ureba kino gikapu mfite hano? Ubu Kora ku nyama turebe, kora ku nyama turebe. Njye mbaye mvuye. Iki gikapu. Fungura hano firigo, ukore ku nyama turebe. Inyama si ubwo urumva ari Na inyama ga nziza za cyane z'umweru. Niko do wazibonye za nyama nakubwiraga ziba Zise. ziba ziseye? Uru ni urugero. Yego. Kora ku mwijima turebe. Umwijima. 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 Umwijima wacu dore nguyu, umwijima mwiza cyane. Ukora neza cyane wambaye ga. Hano se nakuntu mushobora gukora Unaupata. Unaupata papa. Unaupata Mbese papa. nakuntu mushobora kuba Uyu ni wambaye umwijima ga. number one. Izo ga ntabwo zishobora kuba zanduye. Oya, izi gaze uvuga ngo tukimara kuzikoresha duhita dukuramo tukajugunya, tukambara. Kwiroti, kwiroti. Ku iroti. Iroti rero dore do unaipata, unaipata. Hari abantu bakunda n'inkosha. Unaipata. Unaipata. Ako ni akababosha. Bakunda akababo, bakunda akababo. Ahangaha. Tubwire bitatu by'agaciro keza kuza guhahiramo hano. Mbo icya mbere muri uretse gato, hano bahita kwa Teo. Icya mbere, tuguha inyama nziza, turakongeza. Nimba utuye muri Tuguhera ku nimba giciro utuye gito. Kandi inyama zose wazisanga aha, kandi ziba zifite isuku. Uri kumva? Ni ukuvuga ngo rero kwa Teo nta kintu na kimwe twebwe utadusangana. Ifi. Ifi ni uko, inkoko Inkoko. ni uko, Udusenda inyama maboyi. Udusenda boboyi, inyama y'inka, Ntabwo inyama mwongeza se, y'ihene, ntabwo mwongeza. inyama y'intama. Ntabwo mwongeza. Icyo tutagira ni inyama z'ingurube, kubera ko Abasilamu nabo ni abakiriya bacu. Yego. Bivuze ngo nta nyama z'ingurube zihaba? Oya. Aho ushatse ko wabimushakira. Auzu billahi mina shaitani rajim. Kugira ngo urabizi ko ndi Umusilamu, ntabwo nacuruza rero inyama z'ingurube. Kare. Bivuze ngo ikaze hehe? Ikaze kwa Mu Teo. Rugwiro. Mu Rugwiro. Urukumva? Nimero nazibabwiye ni ziriya zo hejuru. Hanyuma uze tugure. 83. Yego. 0. Oya. 83 09 30 3. Hanyuma ukaza kwa Teo hano Igikoni. Ni ukuvuga ngo buri muntu wese Dore wese nka uri kuri location. Gikondo. Dore nka location kwanza. Eh? Dore nka location. Ukuvuga ngo buretse gatoya nkubwire, muntu wese uzi kuri Igikondo, waba Igikondo Majerwa, waba Igikondo Sodoma, Mereze ya waba kabiri. Igikondo Mereze ya kabiri, Iya waba mbere. Igikondo Mereze ya mbere, waba Igikondo aho ariho hose uri, Bajyana noneho waba uri no mu Rwanda aho ariho hose uri, wowe ngwino tugufatiye icyo bita inyama, tuguhe inyama nziza kandi inyama nshyashya, apana inyama zimaze igihe, oya, inyama z'uwo munsi nizo tuba dufite, kubera twebwe abakiriya benshi, noneho no kuba abakiriya badukunda, usanga dufite inyama Hamagara, nshyashya hamagara. kandi zikarara zirangiye. Hamagara. Duhamagare wowe gusa, ubundi ibindi biturekere.